benefo ego ati mwazihinduye amaguriro rebinikid ati muzihindura amasitade yo gukoreramo ibizira benefo eda penifo ego erepenetance ati mbese erepenetance gide aha ati ndavuga ngo benefo ego dika ati nsutsuburakari bukomeye rebenekid benistafome ati ku nkozi z'ibibi menetansi gide uwiteka akavuga ngo ati dore nje gutambuka menikostiwa ati mu mahanga menshi benifo edrom tasikuwa benetansi gide haribi ati subirana muri bayeho niko nyirijuru avuga atuza ubwenge ati de benestafo etasi gide ati yihana ibyaha arandure kamere benifo egom haribi nitasi gide menekosta erebenetanse haleluya heribe fata sikistafo egom agarura icyubahiro cyane benika egari ati mu buzima bwe ati kubera ko ramine kosta benifo egari ati dore ndatambutse eneta benistika shandi kostafo egom ati kandi ati dore mvuze ijwi rirenga mbere tasigire ati n'umwana uri munda azamenya ko njye Uwiteka naje guhana niko Uwiteka avuga benikosta heribe tasigire menisdaboa ati dore jabine kita ari benetasimo ati dimata benika eshayi ati benifo egro mbezuzire guziki eribe netansi yewe munyabyaha benifo etasi gide narakubwiye menetasi go benifo egra ndakubwira ngo tansi hero benefoa shadi kostabo ati mvugira mu ndimi zitandukanye ahantu hatandukanye ariko wanze guhindukira Uwiteka aravuga ngo dore gutungurwa benifo enestafose god ati dore kuje menestafose ati kumanywa yiha heri pasi befota kosi erobenika sharibe netansi Uwiteka aravuze bitakuwa enestafose god ati nyiramaso enebenetansi ati yerekwa bike ibindi akabinista ibindi akirebera mbese nicyo utabonye rebinifo yewe nyamugirya nino etasi gide menista upingwa ibihanurwa menistekide sharibenestafo wanze guhanwa erebini tansimo erebenetai ati de benefo mandikisa ati dimat rebinikide ati umutima wawe uwuzuzamo igomwa menestafose gide menetasimo mani iravuga ngo zebenekwa sharibenetasivo erebenetasigide meneko egari akavuga ngo perisimo egrom ngo ni igihe cye kandi dista menekide mo ati ntambutse mu mirima benifo etar benikista enar ati bisarurwa menefo edrom ndetse n'imbuto ziteye muri uwo murima adiberofo edrasimo ati kubera ko distakuta mandikosa erebenetanse ati dibifo etai hehe ati kubera ko mbenistikide mandostifo atutazitandukanya erebenetansifo egrom ndetse n'itaratewe menefo egrom avuga ngo nditambukiye nje kwisarurira niko Uwiteka avuze benifo tasika erebeneshad nyirijuru benistika menefo edra ati kandi menisifo egrom aha adipefo edai ati dore buri muntu wese mu rurimi rwe benistika shadika mandowa ati yumvise imvugo yayo birasiya tasi ebo eta egrom niyo mpamvu mvuze ngo dai ni igihe cyanjye edikostafo egrom kuko irembo zebenetanse egadimo ati distafo edipewa egadi aha shari dasika enai ha penima egom irembo rifunganye binima atabantu dimonestafo ati banga kurinyuramo
benifo egrom ahubwo irari rya benisifo bakaba ari ryo bashyira imbere. Iyo mpamvu Uwiteka avuze ngo tayi benestako benifo edrom ati nta kizambuza, ati ndatambutse kandi ntambutse ku manywa y'ihangu. Amen. Berista fode binikita sharibe nesire mo. Urakoze Mana. Mana ndagushimiye, uri Imana ifite ubutwari, benifo etra benifo etansi, kandi ni wowe nyir'ubushobozi. Ndasenze kubw'izina ryawe urengera abantu bawe, urengera abantu bawe, urengera abantu bawe, kubera ko wambwiye ngo beniko stibenita eshari godemo erapesima ngoze ntangaze benifo egrom tayibone shada. Kubera ko nari maze iminsi Mana ndi kuri uyu musozi, Uwiteka we ndasenze kugira ngo ugende wikorere icyo umpaye nicyo mvuze. Beniko stafo ega urakoze Mana. Benima biba imbuto nziza abantu bahinduka. Benestakowa urakoze Mana. Amen. Urakoze. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibishimire. Birashoboka ko ufite igitekerezo watugezaho, inyunganizi cyangwa se inama. Kabiri, urifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, wasubiye inyuma ushaka kwihana, turifuza kuguha nimero za telefone kugira ngo uduhamagare tugufashe. Ufite kwizera hamagara 078 51 55 37 ni 078 51 55 307. Nimba nahise nkwitaba jya ukomeza wongere uhamagare cyangwa se andika, ndaza kugusubiza. Shalom shalom. Amen. Kostavo ela beni kosta amina. Mana ndagushimiye, uri Imana igitangaza, wowe byiringiro by'abariho bose. Imana ikinga ntihagire ukingura, uvuga rimwe gusa Mwami ugahaza isi n'ibiyituye. Beni kostavo de kosti beni tansimora, ngize iminsi ndi imbere yawe Mana. Beni kostavo de kosti bonewa, kubera ko wambwiye guterera uyu musozi kandi wabimbwiye hari impamvu yabyo Mana. Ebene kostavo de kota iri bene kostafo egom, none ngarutse imbere yawe Nyagasani. Shabini kostafo edraifsire, ntabarige ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Bi tasifo de costa benima egdodimora beniko siwa edra. Iyo benistafo etra benikita enom. Iyo uri kumwe n'umuntu arahagarara kumva agenda yemye, kubera ko imbaraga zawe nizishira ahubwo zihora. Beniko stafo egdom, aho ubereye agakinga umukingira amakuba n'ibyago. Belasiko stafo etro beniko benistafo elasimora. Amin. Shira bika stifo enasegom, ndakwinginza kugira ngo umanuke uhembure abantu bawe. Besiko stafosima, uhembure ni wowe buyarizima Mwami. Beniko stide tansima aride pewa ndakumva menako sabe nestafo ego. Kubera ko benisimo Satani yamaze gutwara benshi abajugunya ebinikostifo, ndetse mu byo arabinikide we atekereza ko bajyamo kugira ngo bamubere abakozi nawe azagira umusaruro wa benshi. Ariko dikostifo edo penimani, ndaguhamagaye Uwiteka, kure abantu benshi mu bubata, uhindure dibefo tarista kude benestiwa mbenika egai. Urakoze. Pirisidi kostibo beniko stafo egom pe razibe nika
shabene stafo de kostibone sanimora nimwumva uko Uwiteka avuga pela kostove de kwa peniste kode bonetayi ati n'Uwiteka benikosima edrome ati wongera kuvuga kandi dikosima edrome akavugana n'abantu abine costa bewa sharide costifo edrome aravuga ngo mbese nkinze binikista ninde wakingura mbenifo edo penimayi ati kandi dikosima edrome ati navuze ninde wamvuguruza bisi costa nyirijuru aravuga ngo dore ribe costa fo edrome ati ndimana devo etrayi iri binikita ati destafonse mando ati dibi costa fo edrome ati ndavugana n'abantu mbenetansigide shabene costa fo edrome ati mbese ko musinziriye muzabyuka ryari beni costa fo tanide kidemo ati kandi igihe cy'umugoroba w'akajoro ati kandi kikaba kigeze mbeni costide po eladi kota melasivo edrome akavuga ngo dimini koa sharibe nestafome aho umuntu benikista ati agiye gukabakaba akabura distafo edome inzira yo kunyuramo shabiko aho umuntu dikosa mando kidemoro azajya hatashakaga kujya kandi dikosima akaribenetanse agahagarara atashakaga guhagarara ati kubera umuruho n'ibyago mbenikostifo etidemone shada ati abantu bikururiye ribe kostifo nkavuga ngo tasima ebinitayi ati dore ndatambutse benefo edrome kandi ntambutse dikosta benefo edrome ati di benekidi ati mu midugudu itandukanye menista kota ati ahantu hatandukanye ati ndi Uwiteka ndaje benikostifo ere benekidi ati dore ndarangurura menekostabo ati munyabyaha yihana ari binikita menestifo egrodimora ati defo erai ati dimase godi ati di benekite ati kugira ngo benestefo ati umuntu yishakira inzira ati kubera ko di benestafo menikidemo iya yindi ifunguye menikostafo edrome hehe ati dore di benesta ati baye imyirare menekostibo kandi difo ati baye dikostibone tanse ati bihuru meneshika zeberestafose brom ati abantu bamenyereye kunyuramo mbenikostibone tanse ati bakayikoreramo ibizira ari binitansimoro ati yo nzira rebinikuta rabinistafonsimoro ataha erebenetanse gide ati dore menestafose kwibaye ikivungi kujarajara kubayeho menetansi gome iyanzira dikaye benestika enome atirabusa menikosta erebinitansimoro Uwiteka akavuga ngo erebenetansi gide menekosta beo etansimoro atirabi nifo etani bone shad havuga ngo dikosta menifo ebrome ati ndi Uwiteka nta kizambuza guhana inkozi z'ibibi ngahana abanyabyaha ngahana abakunda kubeshya ngahana abasambanyi ngahana abarozi ngahana dibefo etani beneshadikita ati ngahana binistafo benikidemo aha benistike ati umuntu wese benikidemo wanyimuye Uwiteka aravuga ngo benikita benifo edrome ati dore waranyimuye ndihangana mbenistakute edrome atukora ibizira mbeneshi tasika egayi ati dibinistakwide ati Uwiteka aravuga ngo dibo atarihangana gutwikiriza dikostibone tayi agashuka ku bizira byawe akurinda kudiminita shebinikostifo egrodimora aha pirisika egome ari dibo
yirindi bonesire kuko yararindiriye kuzihana benifo tasika egadimo ariko waranze urivuruguta meniko stibe etansigidemo ati niyo mpamvu manutse etabenika kandi manukiye kuri benetansimoro ati ku misozi igiye itandukanye nje guhana umunyacyaha nje guhana inkozi z'ibibi n'abazicumbikiye niko Uwiteka Nyiringabo avuga erebini costa beneshide godimo aravuga ngo yewe meni costa ati narakugaburiye ati ndakwambika mbeni costibo ati dimasigo nkwereka imbabazi zanjye ariko shadimo epirishide go aturanyibagirwa uranyimura nta kizambuza kuguhana mbeni costima ati dore dimasigo ati dasanze dibodef erebini kidemo ati dibenestafo atujarajara beni costa anibonetanse ati ndaguterura nguhindura dibefo meni costi benetanse ngusukaho imbone yanjye eri bene kidemo mbenika ati nkwicaza ku ntebe benetansi gide ati ngukura mu ruzerero beniko shadi benastika enopenivo edro ariko uranyimura meniko stibe etansi gide ati mbese ku intebe yawe benifo edra ati wicayeho ukayikoreraho ibizira benikosta erebini tansi gide menegidimando perisifo egrom ati ukayizengurutsa menetasi gide ukayishyiramo indamu zawe menifo egrodimo tasiko erebini tanse aha Uwiteka aravuga ngo mbese eribene kuta shadikosti bene tanse ati waruhiye iki ko ari bene tansi moro ibyo waruhiye igihe kirekire menikosti bene tanse kabikoreramo amanyanga menivo ukanduza izina ryanjye ugatistafo kanesha agaciro erebini tanse tirazebo etansi gome ati ko bibaye imfabusa re pe da ridi kostibefo tasiko egrodimora sharibe nestika etansi gide ati ko bibaye imfabusa benetansi gide mo aturarengerwa n'iki kore benetansi Uwiteka amanutse guhemba ndetse no guhana Nyirijuru akavuga ngo benikosta etadi bereshi menestifose dom ati harabinika ati harabonagiriye neza menetansi gide ati mpora ibishoboka byose ati ndabagaburira bamwe bagira ababyeyi abandi bagira abagabo baha amasura benikosta mbateraho inyama eshibenekita erazabinifo ariko dibefu etanse bategesha indege benikosta etansi gide ati bagera mu bihugu by'amahanga benikosiwa atariko dibo bagezeyo bifata nk'abarebinikita ati nk'abanyururugo ati kandi ari abasuhuri benifo tabenikidemo ati izina ryanjye bararyanduza benifo ego ati Uwiteka akavuga ngo mbasanze dimene tanse ati mu byo bari biringiye ati dimenekide ati nje kubahana benifo ebrom tasiko egad Uwiteka akavuga ngo benifo ebrom dikita edrag ati ntabwo nzihanganira ati umunyacyaha benifo etribe nikita menifo ebrom benetas ati dore benikita insengero inzu zanjye